Legio Maria, igitabo gisobanura Legio ya Mariya. Gukomeza. Yezu asubiza Petero ati: "Ni koko se uzampfira?" Ibaruwa ya Yohana, umutwe wa 13, umurongo wa 38. Umulejiyo agomba gutunganya umurimo we kugeza igihe apfiriye. Ibaruwa ya kabiri Pawulo intumwa yandikiye Timoteyo, umutwe wa 4, umurongo wa 7. Legio ya Mariya isaba umurimo utagira umupaka no kwitanga utizigama. Ubwo bwitange ntabwo ari inama gusa yo guharanira ubutungane, ahubwo kubuharanira ni itegeko, kurangwa n'ubudacogora mu buzima bwose bwa gitumwa. Nabyo bisaba ubutwari budahwema kugaragarira mu bikorwa binyuranye, ari nabyo ngororano nyakuri y'ubwo budacogora. Uwo mugenzo w'ubudacogora ntugomba gusa kuranga ubutumwa bw'umuntu ku giti cye. Byose, ndetse na buri kantu kose kajyanye n'inshingano za Legio, kagomba kugira kashe y'ubudacogora. Birumvikana rero ko hagomba kugira ibihinduka. Abalejiyo bagomba kujya bagenderera ahantu hatandukanye n'abantu banyuranye, maze igihe imirimo irangiye igasimburwa n'indi. Iryo hinduka rirasanzwe, ntiryakwitirirwa ingeso yo kujarajara, kurambirwa cyangwa gushakisha ibishyashya. Bibaye bityo byagufasha ku kajagari no ku myitwarire mibi. Kugira ngo ihigike iryo shyano, Legio yitabaza ubutwari bw'abanyamuryango bayo. Nyuma ya buri nama bakoherezwa ku murimo wa gitumwa kuri gahunda imwe igira iti: "Murabe intwari." Ntawe ushobora kugera ku ntego adashyizeho umuhate nawe utewe n'ubushake budakuka bwo gutsinda. Kugira ngo ubwo bushake bukomeze kujya mbere, ntibugomba kudohoka na rimwe. Niyo mpamvu Legio ihora yihanangiriza ingeso zayo n'abalejiyo, ibabuza kwemera gutsindwa cyangwa kubyikururira. Bagerageza gushyira imirimo bashinzwe mu byiciro. Icyiciro kimwe kigibwamo n'umurimo utezweho umusaruro utubutse, ikindi kikagibwamo n'umurimo bigaragara ko wagira umusaruro muke, naho ikindi kikagenerwa umurimo udatezweho umusaruro na busa. Kuvuga ko ikintu nta garuriro mu bireba Legio byaba bishaka kuvuga ko roho y'agaciro gakomeye bayitererana ikorama. Byongeye kandi bikerekana ko icyifuzo cyo kwitabira ibikorwa binyuranye no kugera ku majyambere y'ibibonekera amaso gishobora guhabwa agaciro nk'aho ibyo bisamaza ari byo bigomba kwitabwaho kurusha imirimo nyirizina ya Legio. None rero, niba umurimo w'umubibyi utabyaye umusaruro ako kanya, ahita acika intege kugira ubwo awureka. Byongeye kandi byaravuzwe ndetse birashimangirwa kwerura ukemeza ko umurimo udatezweho umusaruro n'uburyo bwo guca intege zo gukora n'indi mirimo yari isigaye. Babishaka cyangwa batabishaka, umurimo wose ukorwa bibaza niba ufite ishingiro. Ugushidikanya uko ariko kose kudindiza akazi. Indi ngaruka irushijeho kuba mbi yo gushidikanya ku musaruro w'umurimo yerekeranye n'ukwemera. Icyo gihe ukwemera guteshwa umwanya n'akamaro kwagombaga kugira mu bikorwa bya Legio, kuko kuba kugenerwa umwanya muto cyane, nyamara icyo gihe aribwo uruhare rw'ukwemera rwari rukwiye kugaragara.